Hamwe, gushyira hamwe, kumva ibintu kimwe, gufata umurongo umwe, nibyo bituma nyine bareba bashyira imbaraga hamwe, bakubaka ikipe yabo ikomeye inahatana. Uyu munsi murabibona gute? Ubumwe bw'abareba burahari, nta bibazo by'amashyamba kwayo yahozemo cyangwa se byagiye bibaho no mu bihe byatambutse. Uyu munsi ubumwe bw'abareba mubona gute kugira ngo mubugire ishingiro rwo kubaka ikipe iri competitive? Urakoze, Jean Claude. Ngira ngo ubajije ikibazo cyiza. Ngira ngo buriya ubumwe bw'abareyo, mpamya neza yuko iyo ikipe itsinda niyo facteur ya mbere yo kugira ngo abantu babe bari hamwe. Kandi ntabwo ari abareyo gusa, ahantu aho ariho hose iyo ikipe itsindwa. Ngira ngo mu minsi yashize muri bagenzi bacu hari igihe cyageze bati abatoza ntibashoboye, abakinnyi ntibashoboye, bamwe batabatoza babirukana abandi. So iyo ekipe idatsinda, idatanga umusaruro, byanze bikunze hazamo divergence, kutumvikana ku kintu runaka, kuko umwe aba areba akavuga ati "Uyu muntu ntabwo ampa umunezero nshaka." So, ubumwe bw'abareyo bwubakwa n'uko Rayon Sport yatsinze, bugacumbagizwa cyangwa se bugacibwa intege n'uko Rayon Sport itatsinze. Ubu hari abavuga bati ekipe ihari tuyihe igihe, iziyubaka ivemo ekipe yongera kuduha ibyishimo. Harimo n'abavuga bati Murenzi ibyo yazanye afazari byari bihari imbere, kuko nyine byumvikana yuko ekipe itaratanga uwo munezero. Gusa twe nk'ubuyobozi ntiducika intege, kubera ko umuyobozi aba areba ibyo umufana cyangwa undi muturage atareba. Niho nyine itandukaniro ry'ubuyobozi n'uwe no kuyoborwa. Hari kure uba ureba wambukiranyije iminsi, wambukiranyije amezi, undi we akareba match yabaye n'iyashize, mu gihe wewe wenda uba ureba icyerekezo kirambye cyangwa iterambere rirambye. So rero umuntu yavuga yuko mu bareba ubu ngubu tuba ku magurupe atandukanye, turabyumva. N'iyo muhuye harimo n'umuntu muba muva inda imwe akunda Rayon, akaba ari nawe akwibwira uti utwiciye ikipe, ntanarebe n'iyo ekipe wafashe yari ihagaze ite. Dukwiriye kuba tureba ngo ubundi ibibazo turimo ubu ngubu birakomoka hehe? Ntabwo byatangiye itariki 25 Murenzi ajyamo, byatangiye mbere, amezi, umwaka, 2, 3, byari imbere. So ubu ngubu ndasa nkaho na bagenzi banjye dufatanyije twazunguye cyangwa se twerise ibibazo bitandukanye tugomba gushakira ibisubizo. Mwe muri abanyamupira, ntabwo ibisubizo, uretse ko no mu buzima busanzwe uruhurirane rw'ibibazo ntirukemuka mu byumweru 2 cyangwa ukwezi. Bifata ukwezi, bifata igihe, ukagenda umuntu akemura kimwe ku kindi. So umuntu yavuga yuko ubumwe bw'abareyo bumva bareba icyerekezo kiri Kigali, turi hamwe rwose, turimo turakorera hamwe. Ariko nta n'uwagaya n'undi ushobora kuba abibona ukundi, akavuga ngo twebwe twari twiteguye ko Murenzi aza agahita ibitangaza bivuka. Ntabwo ngiye mbyizera gutyo. Nizera yuko process yo kubaka ni itafari rijya ku rindi kugeza ubwo inyubako ikomera. Abantu bakwiriye kugira patience cyangwa se mu Kinyarwanda ni Kwihangana. Ukwihangana no gutegereza. Nubwo njye nababwira ngo barategereza igihe kirekire, rwose ntabwo ari igihe kirekire, ndahamya neza yuko. So ubwo rero uko turushaho kubaka intsinzi, buriya ubumwe bw'abareyo mwabubona neza turamutse dutsinze wenda nka match y'uyu munsi nikurikiye mu gikombe cy'intwari, wabona ubumwe bw'abareyo nyine ni nka buriya mwari mwabonye kuri Super Coupe. Ubu twari tumaze igihe dutsindwa, abantu haje abakinnyi bashya, stade mwari mwabonye ko yuzuye, kandi atari ukuvuga wenda ngo dutsinze match nyinshi. So, noneho rero wenda ngaruke no ku kindi. Hari icyo uvuze ngo ishyamba. Ishyamba burya ni mu mutwe no mu mitekerereze y'umuntu. Mpamya neza yuko umuntu ashobora kujya hariya Rayon Sport yatsindwa akavuga ati awa iyaba batsindwaga, ariko ahanini uwo nguwo simubona nk'umureyo, mpita mubona yuko afite ibindi bibazo yifitaniye wenda na Murenzi cyangwa n'abandi batandukanye kurenza. Dukwiriye kuba turi inyuma ya Rayon Sport kurenza kuba inyuma ya Murenzi. Ejo azagenda haza undi, ejo Murenzi navaho hazaza Claude nawe agende. Mureke twubake isano muzi rikomeye na Rayon Sport. Abandi tuza turi abakozi cyangwa turi abaseriva inyungu z'umuryango. Uwo ari we wese rero wumva yuko yakwishimira ko Rayon Sport yatsinzwe, yaba afite izindi nyungu zitari iza Rayon Sport. N'uwajya mu ishyamba yaba agiye mu ishyamba kubera ko wenda hari inyungu ze zabangamiwe cyangwa se hari imyumvire ye yabangamiwe. Ariko ubu ngubu buri murenge turamwakira, turi kumwe, dushyize hamwe. Mureke dutsinde, dutsindane, nidutsindwa tunatsindwane. Kandi ama ekipe menshi, iyo resilience, iyo kudacika intege bivamo kubaka ibiramba. Yego, perezida, ubu rero ndagira ngo unyemerere uze kudusubiza urasa ku ntego, kuko abareba batubajije ibibazo byinshi. Hari uwitwa Joseph Usengimana yavuze ati: "Umutubarize bya bisi yatubwiye aho igeze, umutubarize Airtel. naho umushinga uvugurura amategeko aho ugeze, atadusobanurire n'umusaruro muke afite." Ubwo ibyo wabivuzeho, kuko aho yafatiye ekipe ku manota 26, ubu yabonye amanota 9. Tubijyanirane n'undi kuko birajya kumera nk'ibisa, witwa Jewiz yavuze ati: "Mbariza perezida, ati ese umushinga w'akanyenyeri ugezeyo, ko ari uriya mushinga ari wo hazaza ha Rayon Sport, nkaba mbona nta mbaraga bagishyiramo?" So reka duhere ku cya bisi. Navuga yuko umufatanyabikorwa turimo gukorana kuri bisi, twinjiye mu buyobozi hari ibyo yari atarumvikana n'ubuyobozi, yaba ubuyobozi twasimbuye. Ibiganiro byarakomeje. Icyo naha icyizeremo Abanyarwanda n'abareba muri rusange ni uko nibikunda muri iyi minsi bitarenze ibyumweru 2, amasezerano agenga imikoranire turi bube twayashyizeho umukono, noneho process ikomeze, ko process yari yaratangiye. Hari haratangiye process ya procurement cyangwa se kugura no kuyitunganya. Ibyo byarakomeje. Ahubwo ubu étape tugezeho noneho, ibyo byose byakorwaga biri hanze y'ibyanditse. Ubu rero tugeze kuri étape nziza, ku buryo inkuru nziza naha rero ni uko nyuma yo gusinya ibyo turimo kumvikana, étape izaba ikurikiyeho noneho ni ukuyizana ikaza gutangira gutwara no gukorera abareyo. Umuntu yavuga yuko ari gahunda izagenda neza. Noneho tugiye ku ari ugarutse ku musaruro w'amanota yagereranyije, ndabyemera rwose, ntabwo abareyo turabaha ibyo bifuza, ariko nibaduha igihe gitoya kugira ngo njye ntabwo njya ncika intege. Nibuka muri 2012, muri journée 5 twakinnye, twari dufitemo inota 1 muri 15, turazamuka dutwara igikombe cya shampiyona nta mwanya n'umwe dusibye kunyuraho. Rero bivuze rero yuko tugifite umwanya wo kwiyubaka. Dukwiye kugira patience. Nabigarutseho yuko ntabwo ushobora kubaka inzu mu minsi 3 ngo ube uyubatse, uyisakaye, uyituyemo. Ni process umunsi ku wundi. Ku birebana n'umushinga w'akanyenyeri, ni umushinga twabyukije nyuma y'uko tugiye mu nshingano, kuko uburyo inzego zari zitumvikanaga kuri iki kintu mu minsi yashize byagiye bituma habaho idindira. Umuntu yavuga yuko tumaze kugira abanyamuryango bamaze, cyangwa se abakunzi bamaze kwiyandikisha bagera ku 29,980, hafi 30,000. Abo bantu bose, tumaze kugira abantu bagera kuri 553 bamaze gukora kwishyura uriya musanzu fatizo w'30,000, ndetse n'abandi 4,627 bamaze gutanga byibura igice kuri uriya musanzu fatizo. Umuntu rero yavuga yuko mu bafana abanyuze muri MTN tumaze kugira hafi 16,000, ndetse n'ibirenga 13 banyuze muri Airtel. Ni ubukangurambaga, abantu bakomeze biyandikishe. Fanbase uko yiyongera ni nako tubasha kugira imbaraga zo kwegera abafatanyabikorwa, kuko iyo ugeze ku muntu ukamubwira uti dufite database y'abantu 30,000, 50,000, ahita abona yuko ari abantu mushobora gukorana mu birebana na business. Ariko tunabwira n'abantu bakomeze batange uyu musanzu fatizo. w'30,000. Turifuza yuko mu ishoramari nka Rayon Sport dushaka kugeramo, tumaze turateganya yuko mu rwego rwo gukemura ibibazo bya mikoro bihoraho, uyu musanzu ufatizo uzavamo ishoramari rizaha Rayon Sport kuva ku gusabiriza no guhora mu bibazo bya mikoro twabayemo imyaka n'iyindi. Naho umushinga wo uvugurura amategeko? Umushinga wo mu kuvugurura amategeko tuwugeze kure. Turateganya yuko nibikunda icyumweru gitaha imbanzirizamushinga tuzaba twamaze kuyibona, tukayiganiraho n'urwego rwadutumye ari RGB. Mu biganiro turimo kugirana nabo, icyumweru gitaha tuzaganira kuri iyi mbanzirizamushinga, noneho ibyo tuzumvikanaho tujye noneho kuri étape yo kugira ngo binozwe neza, bibashe kuba byashyikirizwa abanyamuryango. Hari uwabajije ati: "Ese igikombe cya shampiyona biracyashoboka ko mukiriho?" Hanyuma Jean Didien aravuga ati: "Ko mwirukana abakinnyi, bagenda mukibirukana bagahita babona ama ekipe kandi akomeye, biterwa n'iki? Ni amikoro cyangwa hari izindi mpamvu?" Reka mbere ku gikombe cya shampiyona bose, icyo nabwira abareyo ni uko iki gikombe kiri mu biganza byacu, tugiye kugiharanira kugeza tukibonye, n'igikombe cy'Amahoro. Ibi bikombe byombi, ama ekipe aturi imbere y'ama ekipe duharanira iki gikombe, dukuyemo aya ma ekipe y'abanyamahanga bitewe n'impamvu, ndahamya neza yuko tuzakomeza guhatana ku buryo rwose mu kwezi kwa gatanu shampiyona irangira, nzi neza yuko tuzaba amahirwe tukiyafite ahagije. N'abareyo mwese mugume inyuma yacu, tukume dufatanye, yaba izi match dufite za shampiyona uyu munsi niyo dufite ku wa gatandatu, tukarangiza phase aller, turaguma duhatane ku buryo igikombe tuzageza ku munsi wa nyuma tukigihatanira n'abandi bagenzi bacu bagishaka. Icyo navuga rero ku kindi wari ubajije, Kurekura abakinnyi. Kurekura abakinnyi bagahita babona abakinnyi. Buriya nyine buriya philosophie ya ekipe, umutoza yaraje atwereka imyanya akeneye abakinnyi, we na staff technique, batwereka n'imyanya n'abakinnyi bifuza ko twarekura. Kuba warekura umuntu akagenda akabona amahirwe ahandi, ni uko nyine muri football niko bimera. Ibyo bivuga kwitwara neza, simbizi ko tumaze kurekura abakinnyi bane mu buryo buri officiel: umukinnyi witwa Sheri wagiye, sinzi ikipe akinamo, umukinnyi witwa Abdulaziz Rivaldo, sinzi ko hari match bari bakina nyuma y'uko tumurekura, umukinnyi witwa Serumogo, nawe ngira ngo yagiye ejo bundi, sinzi niba hari match bari bwakine ngo uvuge wenda ngo bitwara neza. Aho bitwara neza sindahabona, ariko niyo baba bitwara neza nibyo tubifuriza twebwe. Ubwo ngubwo tuba twamaze kubona yuko umutoza yatweretse ko ibyo uwo muntu akina bishobora kuba bitagendanye n'uburyo abona philosophie y'umukino, nyamara yajya ahandi agahuza philosophie n'undi muntu, n'undi mutoza ushobora kuba yamubonyemo iyo qualité. Perezida, muracyari ku isoko? Isoko tuririho, ariko noneho turi ku isoko ry'abakinnyi b'Abanyarwanda, kubera ko abakinnyi, imyanya y'abakinnyi b'abanyamahanga twarayujuje. Harimo abo turimo gusohora bagiye gushaka amahirwe ahandi, harimo abo twinjije. Ubu turashaka byibuze abakinnyi b'Abanyarwanda, bidukundiye batatu, ariko byanze nka babiri. Harimo n'abo Iyihe turimo mu myanya? biganiro kugira ngo tubashe kugira solution nyinshi mu kibuga no muri squad yacu. Rero nabwira abakunzi ba Rayon Sport yuko n'ubu mu gitondo twahoze tuvugana n'abakinnyi bamwe na bamwe, turifuza yuko twongeramo imbaraga z'abana b'Abanyarwanda kugira ngo biduhe solution nyinshi zitandukanye. Muri gushaka mu iyihe myanya? Turashaka ku mwanya ku murongo w'abataka dukeneye umukinnyi, muri médiane dukeneyemo umukinnyi, ndetse no muri défense. Turagushimiye cyane. Mbere yuko Bwana agenda, Perezida. inkuru ya Richard Ndayishimiye, nibyo yagiye gukora igeragezwa muri Uzbekistan? Reka ngaruke kuri Richard, ariko nanagaruka no ku nkuru ziriwe hejuru zivuga ku mukinnyi witwa Serumogo Ali, ariko numvise interview nziza yakoze. Abantu rwose, itangazamakuru niridufashe kubaka. Kubaka ko amakuru iyo yatanze atariyo hari ubwo asenya kandi atari byo. Serumogo yari umukinnyi twari dufitanye amasezerano, ariko dufite ibyo twamwemereye tutamuhaye. Aratwegera, twereka yuko tutujuje ibyo twagombaga kuzuza. Mu biganiro twagiranye.